reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV, ushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikorera kuko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugezaho akamaro k'ibiribwa bizwi nka kokombre ku buzima bwa muntu. Nta kinyarwanda cy'umwihariko bigira, ariko mu gifaransa byitwa kokombre, mu cyongereza bikitwa kiyukamba. Birakoreshwa cyane mu mibereho yacu ya buri munsi, cyane cyane mu iyi minsi nubwo abantu benshi batabimenyereye, ariko muri iyi minsi abantu benshi barabirya. Bikungahaye rero ku myunyungugu itandukanye na za vitamine zinyuranye bifasha umubiri wacu mu mikorere inyuranye. Ni ikibazo twabajijwe n'umukunzi wacu udukurikira buri munsi tutanahwema gushimira, aho yagiraga ati muzambwire akamaro ka kokombure zimwe bakunda gukoresha cyane mu gukora salade. Nk'imvano y'ibyakugirira akamaro rero nibyo tuje kubabwiraho. Kokombure buribarwa mu cyiciro cy'imboga, ariko kandi nanone ishobora kubarwa no mu mbuto bibaye ngombwa, kubera yuko nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza ibarwa mu muryango umwe na watermelon kimwe n'ibihaza. Kokombure rero umuntu abishoboye yajya yiryaho buri munsi, kubera yuko ikungahaye kuri vitamine K, vitamine B zitandukanye, vitamine C, imyunyungugu n'ibindi n'ibindi biduha ubushobozi bwo kwirinda no kugira umubiri muzima. Kokombure kandi buriya 95% byayo igizwe n'amazi, nabyo biyongerera akamaro ku mubiri wacu. Ikungahaye kandi kuri fibre, manganese, potassium, proteine, calcium, magnesium, umurenga, vitamine K, vitamine A, vitamine C, vitamine B5 na vitamine B9. Mu mimaro itandukanye ya kokombure rero ishobora kuturinda umwuma. Nk'uko twabivugaga ko igizwe na 95% by'amazi, ifasha nyine umubiri kutagira umwuma cyane cyane mu bihe by'izuba. Ubushakashatsi bwerekana ko bigize birinda kubyimbirwa, binafasha uruhu kugumana itoto, ikanarinda iminkanyari no gusohora imyanda mu mubiri, bityo igakomeza kuba ingenzi cyane mu mibereho yacu. Kokombure kandi ihumuza umwuka wawe. Abantu bajya bagira ikibazo cyo guhumura nabi mu kanwa, kokombure yabafasha kugikemura. Umuntu afata igice cyayo gikase akagishyira mu kanwa mu gice cyo hejuru, bifasha kwirukana bakiteri zitera impumuro. Kurya kokombure rero bizwiho nanone kugabanya ubushyuhe bwinshi mu gifu, kandi ubushyuhe ahanini nibwo bukunda kuba imvano y'impumuro mbi ishobora tugeraho mu kanwa. Kokombure kandi ifasha mu kugabanya ibyago byo kurwara kanseri. Kokombure ikungahaye ku ntungamubiri zitandukanye zigabanya cyane cyane ibyago byo kurwara kanseri y'ibere, y'udusabo tw'intanga, iy'umura ndetse n'iy'imirerantanga. Kokombure kandi inakize ku ntungamubiri zinyuranye zifitemo ubushobozi bwo kurwanya kanseri z'ubwoko bwose. Kokombure kandi ifasha cyane urwungano ngogozi. Kokombure zikungahaye ku bintu bibiri by'ingenzi cyane cyane mu mikorere myiza y'igifu, aribyo amazi na fibre. Ibi ngibi rero bifasha cyane mu igogora ryacu rya buri munsi. Ku bantu bajya bagira ibibazo nko kurwara ikirungurira, bagomba kumenya ko kunywa amazi menshi ari bwo buryo bwiza bwo kugabanya acide iba yabaye nyinshi mu gifu. Ariko kandi ibi na kokombure ishobora kubigiramo uruhare runini cyane, bityo umuntu akaba yakorohera. Kokombure kandi ifasha mu mikorere myiza y'umutima. Kokombure ni isoko nziza ya potassium, iyi ngiyi ikaba igabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Potassium nk'uko twigeze kwigarukaho by'umwihariko mu nkuru zacu zabanje, ni ingirakamaro ku rwego ruhambaye, kandi rero iki kiribwa cya kokombure kikungahaye. Kokombure kandi ishobora gufasha kubyimbirwa n'ibindi bibazo mu mubiri. Kokombure ifasha mu kurwanya ububyimbirwe mu mubiri, ikarwanya kuribwa mu ngingo, gute ndetse na za rubaga impande. Kokombure rero zishobora gukoreshwa mu buryo butandukanye, nk'umuntu yamara kuyifata akayironga mu mazi meza agakataguramo uduce duto duto, yarangiza akaba yashobora kuyirya yonyine cyangwa akayivanga n'izindi mboga agakora salade. Gusa bibaye byiza umuntu yayikoresha atayitetse, niko amabwiriza yo kuyikoresha kugira ngo ibe ari umwimerere adusaba. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kugaruka ku mimaro inyuranye y'ibiribwa bya kokombure mu mibereho yacu ya buri munsi. Naha buri wese rero kugerageza iki kiribwa, kubera yuko ari ingirakamaro cyane kandi gifasha umubiri mu buryo bunyuranye. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, dukize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.